Yesitwahikaze kumpinga TV nizereko mukomeje kumererwa neza cyane. Buri gihe dutangira tuvuga yuko muri mu mpande zitandukanye kubera ko dusa amahirwe yuko abantu bari ku isi hose. Byibuze aho umuntu hose ari ku isi abafite kuba aribuze kuba ari budukurikire. Impinga TV rero tugiye kubana n'umutumirwa muri aka kanya itwa Banyari niryo zina abantu benshi bamuzi. Yes. Hanyuma kimwe mu biganiro turibuze kugirana nimba mfollowing ndagufollowinga cyane byo mbona ufite abana benshi mubyaye ubereye pare. Ah yego. Yego cyane. Banze umbwire umubare wanyu mutubwire ubundi kubera umuntu pare. Apana by'imihango byo kuvuga ndakishuti. Biba bivuze iki kuvuga ngo waye pare w'umuntu? Urakoze cyane. Uyu munsi maje kugira abana 13 mbereye pare. Mu myaka 10 mu myaka 5 tumaze ya mariage izagera ngo kwa 8 mu maje kwa 13. Iki rero nyishimira Imana nanone. Reka mbigarukeho. Sinjye mujye kuzati waritse kubera pare. Cyangwa ngo turi inshuti ngo reka rwose ku ntabwo ni marketing kugira ngo ndi nkubere pare. Icyo njye gushima Imana cyane gikomeye ni uburyo umuntu asanga ati vraiment numva ari wowe numva ndatekereza nkabona mfite abantu benshi twiganye dukorana ariko umutima wanjye uramatako ari wambere umubyeyi kuko mbasha kuba nakwisanzuraho mbasha kuba nakubwira ibishoboka byose kuba wangira inama abenshi ni gutyo baza umutima wanjye rero ntabwo wahakanira umuntu usanze gutyo kandi ikindi ntabwo tuba duhuriye mu muhanda tumwafatireho nuko tuba dufitanye amateka n'ubundi buzima tuba tuziranye ntabwo mvuga ngo ni nka business cyangwa iki haba hari ikintu gituma imitima yacu ikururana ikundana ubwo rero ibyo ngibyo bigatuma mbyubaha nkabyubaha cyane ko umuntu agira icyizere kuba pare w'umuntu rero wenda bibwiye n'abantu babikora kino gihe ntibikwiye kuba ku izina ntibikwiye kuba amafoto akenshi bose baba n'abandi manira akunda amafoto bagira amafoto ariko ntabwo mba pare kujya bifotoza kuko mfite abafotografi bajya bamfotora pe amafoto menshi kandi meza nkayasharinga mujya bibona nkayashyira ahantu hose kuko kwifotorezaho nta mumaro byangirira kandi wanakoze ubukwe ntabwo hanyuma ifoto nimba nshaka amafoto ntaza nko kugaragara iruhande bakamfotora kandi nkayipostinga rero kuba pare bitandukanye no kwifotoza bitandukanye no kuba hariya kino gihe abantu benshi cyane ntabwo bajya babyitaho tujye tubona abakobwa bakunda kugirwa ibintu bya babyita iki marembo ukunda babyita ngo bride shower bride shower rimwe na rimwe abakobwa n'abamama bahita ku bakobwa bagenzi babo ariko abahungu ntabwo bajya bagira icyo kintu ntabwo bagira icyo kintu abantu benshi basa n'aho bumva ko umusore nyine ari aho ngaho ariko wumva hari aho iyo groom shower nibyo ndi kuganisha abantu bakumva ko uko biri kose umusore ah hamvye kujya kumbwira ibintu byinshi ariko mugani ni uko abakuze ababyumva wowe bazi ibyo agiye gukora n'umukobwa amubwira sinzi impamvu nyine babirengagiza ariko ni ukuri kose kamabwire ujye utaragera mu kintu utarakigeramo ijana ku ijana pe uko biri kose ugomba kukigirira ubwoba no kugitinya ntabwo wamenya uko witwara kuko ntabwo uzi uko abandi bitwaye si byo njyewe bikunde ukeneye guidance ukeneye kwitabwaho akanya gatoya kugira ngo unatinyuke ushire ubwoba kwinjira muri uyu muryango rero birakwiye ko abapare abantu b'abapare bamenye umwanya wabo nuko ikindi cyagabe nuko abatipe benshi abasore benshi batinya kuba bakwexpose nyine buryo bifuza ko mubagira inama cyangwa bitaho ariko ni muri pare makinga ko inshingano zawe makinga shoke inshingano zawe zikoze kuko uwo muhungu ugiye gusa n'utwara urwo rwo ugiye guhagararira nk'umubyeyi hari ibintu byinshi cyane mu kubaka kwarwo hari itafari ryagomba gushyiraho wibuye kumva ngo umuhungu ngo nawe ngo arabizi buriya abizi gute kuzi neza ko atari yabo umugabo ikindi cya kabiri n'imibanire management y'urugo ya famiye byo ntibikunda kugomba kumuhereza amahite kamenye ko umuntu nimba hari abana mu rugo nimba hari umudamu nimba hari umukozi n'iki n'iki iyo ibintu byapfuye umugabo yitwara gute ese ni gute umugabo agomba kuba useful akaba aweye ku kintu icyo ari cyo cyose kiri mu rugo ku buryo nimba ari umuyobozi w'urugo buri kantu kose akumva kamureba kandi kakabazwa ni gute wabyitwaramo kandi udakomerekeje mu bantu umudamu wahita amukomerekeje utamuhutaje umukozi cyangwa umwana mu bantu utamuhutaje kandi ukaba ushobora ko ibintu byose wabasha kubikontorora ibyo bintu abo basore bakiye kwegwanirizwa rero kuba pare ntabwo ari ibintu by'imigenzo ntabwo ari iby'imigenzo bikwiye byiza ko tubyubaha uwo muntu kugira icyizere agakora akagutoranya abantu bose azi akaba ariwe ahitamo mu by'ukuri uyu mwanya ikindi cya kabiri abantu benshi baritwaza ngo we ngo pare agomba kuba afite amafaranga menshi ngo agire ibibazo byiza bimwe n'imwe akemura ntabwo mbyanze kandi mfite amafaranga ntabwo nabura kwitaho umuhungu wanjye si byo ntabwo nabura kandi twese turanabikora ariko fokasi ya mbere ntabwo ari amafaranga ntabwo ari amafaranga kuko byanga bikunda niba ugenda gutegura urubuga rero ukeneye sapoti ariko ukamenya ukuntu wahagurutse wumva witeguye ugomba gukora mariyaje
ntabwo nabura gutwerera rwose ni ngombwa nshingana ariko wimbonamo amafaranga mbere y'umubyeyi reka maze umubyeyi mbe pare aho ni amafaranga tuzayabyaza umusaruro tuzayakoresha reka shobora nubwo nafite uyu munsi sibyo ukaba wankureho icyo icyizere kandi ejo nzayagira uyu munsi ushobora no kuyambonamo uyu munsi ariko sinza kugira umumaro nyuma yes kamfata ngo pare mfite amafaranga nkaza kuko mfite amafaranga ariko amafaranga yanjye wenda sometimes akaba yashira cyangwa atanashira simbashe kuyagufashamo nabyo birashoboka ibyo birashoboka ikikomeye rero n'umutima wa kibyeyi nubwo ugiye mu rugo ariko ko kikeneye kurerwa kikeneye kwitabwaho abo bana bose mubwira ngira abo buryo kugira follow up yabo kamenye ngo uko biri kose bimeze bite nawe kuko wa mutima awumfitiye biramworohera kunganiriza no kumva ati hari ibyo ari kugenda amfasha hano bigenze gute kugenze kugenda gutya ariko uyu munsi abakuru bamaje kubona baba abapari b'abandi uyu munsi dufatanya kuganira ibiteza imbere abandi ya ibishimira imana rero icyo kizere ngirirwa nubwo byo wenda byitwaramo ngiye mbona feedback kuba abana banjye ko bimeze neza nshobora kutagusura buri munsi ngo nkwiteho buri munsi ku bushobozi wenda ubushobozi bivugana umwanya n'iki n'iki sometimes biba bigoye ariko kuba nakukina follow up yawe si uko gusura twavugana twahana amakuru runaka tukabikora ugasanga umutima wanjye ni uwawe biracyari hafi uracyamfata nk'umubyeyi wawe ndumva ari ubwo buryo hanyuma reka turebe umwuka uza gusaba ubupale wenda mu buryo buri general ukurikije amakuru ufite abantu bajya kwa approaching umuntu ahanini hari abavuga bati akenshi abareba batoranya umuntu mu buryo buri financial ariko wajya kureba ugasanga ntabwo bita kuri background y'umuntu imbuto ze we ese urugo rwe we rubayeho rute areba gusa kuba ufite imodoka afite amafaranga ugasanga rimwe na rimwe bino bintu ngo biteze ikibazo hari amakuru ufite wowe wenda cyangwa se n'inama utanga kuri aba bantu mu guhitamo iki kintu cyane cyane ko bigira impact mu myubakire y'umuryango urakoze cyane ibyo rwose bibaho kandi cyane ubwo muntu uje gusaba ubwo bufashe bwo kumubyeyi wereka amaze n'ingira inama ndavuga menya icyo ushaka ni iki abantu bashaka guterwa amafaranga ni benshi si ko bose baba bapfaye ariko reka umbwe mukeneye undi muntu utari wowe out of you keneye undi muntu uri ku ruhande rwawe ugusunika ukwigisha ugusapotinga mu kuba umugabo nyawe mu rugo rwawe byanga bikundura mukeneye hari bamwe benda bafite abapastori babo abashumba ni byiza ariko ku nama zanjye kunyuma ibyumva si ngombwa ko ibintu byawe byose bisandara muri abo bantu bose bitwa ko ari intangarugero kuko bose ntabwo bafite imitima ya kibyeyi imwe njye numva ko ugiye gushaka umupare ugiye kuba hafi yawe banza urebe umutima we banza urebe icyo yakumarira nk'umubyeyi nicyo kintu cy'ingenzi umunyamakuru ku muryango we nawe uburyo abanye n'urugo rwe uko niko ntekereza umwana nimba wenda atabishoboye kumukuraho inama hari ryagorana niko wenda ntekereza ntabwo mbizi nabwo ni kurata wenda ko manira indwara kundi kuntu ameze ntacyo ariko uko biri kose banza uba ufite icyizere cy'uko hari ibyo wamukuraho mu buryo bwose wanyuraho wanyuramo ariko bati uko biri kose cyo wenda azafasha bitewe n'ibingibi noneho nawe pare usangwa wiye kumva ko umwana aje kukureba ngo akeneye amafaranga cyangwa akeneye ibingibi niba ugenda kumwemerera banza wumve kuri uri puro banza wumve ko wuzuye uhagije kugira ngo wumve ko uzamwitaho uzaba hafi ye akumva atazicuza impamvu yakubwiye ngo ubere umubyeyi icyo ni ikibazo niba wumva utari puro rwose utanabishoboye kuno kuyaganira bishoboka abantu bose barahari ariko kugira ngo uzitwe izina utabasha kumininga nta kintu bimaze rero bigira impact ikomeye cyane usanga akenshi wenda hari igihe ari ingero runaka nagiye menya nta na wenda bamwe ntazi neza n'abandi bakeya nzi ugasanga nyine umuntu wamushatse umukurikiyeho nyine ubwo butunzi cyangwa ikibyose ariko ejo ku butanga amuhamagara ati bigenze gukena gutya ngo ubone support wenda ashobora kuba ntekereza ko ari yo mafaranga ari ubwo bwiza cyangwa wabonye n'ibyose bitandukanye nta hantu bijuwa rore mu kumufasha mu kubaka urugo rwe nshobora kuba wenda wanaburara ariko niba niyo niranje nkabaho ubwanjye umwana wanjye ntaburare iyo nibutse ko nawe uri umwana wanjye nshobora kwiranje nanjye uko biri kose niyo utarya neza ariko basi ukagira uburyo wumva ko hari ikintu umubyeyi yakoze kandi ikindi cya kabiri si ukuvuga ngo wenda wari mbayeho kugira ngo ufayinensinge gusa wumve ko niba ukeneye ikintu paraza wowe si yo papasi ahubwo ni ukuvuga ni wowe mubyeyi uhungiraho ujye gusukaho amarangamutima yawe icyo utari wabwiye madamu mvu bigoye kugira ngo ukimubwire ukabanza ukumva hari uwa kibwiye kikabanza kikagabanyukana ukahita ubona n'uburyo bwiza ko kiba kimuganiriza
ngumara mwiza cyane kwa pare kintu gira ari ntwaze nyinshi ziwende zinasenyuka abandi gasanga nyine barananganye kuruta sanga nibwo banganye kwati ngiye umuntu nzi w'umugome nabonye ni pare wanje birabishye birabishye rwose ibyo ntibikwiriye wowe usha uwe pare uyu munsi w'umuntu naka menye ngo ni inshingano zawe kugira ngo ubashe kugomba kuba kugira ngo umwana wawe iyo famiye uhagarariye ibashe kuba yubakitse wenda gatoya dusoza kano gace k'ikiganiro tugiranye kuri kubale hari nk'ikibazo mu bana ba 13 umwe muri bo wenda wahuye nawe aguhamagaye kugira ngo bafashe ntabwo dushaka kugira ngo babari bande abantu bakavuga uti ikibazo cyane yataye ariko birangira nsaksidinze umuryango nongeye kuhuza kandi umuryango ugiye kubasting nshimira Imana cyane kuko ngewe niyuje kuza mpare ngewe mbanza kugira umwanya wo kubisengera kuko ibyo nkubwira ngomba kuba byo mpare si uko ngiye mpare ndi strong nuzuye babishoboye nkeneye izindi mbaraga z'Imana ikintu cya mbere rero nkunda gukora cyane iyo nsabye kuba mpare nkabikwemerera ngira umwanya uhagije ukomeye wo gusenga Imana nsengera ibiki cyambere nsengera ahanini nsengera ko Imana izatanga umugisha hakaboneka urubyaro iki kintu cya mbere cyo nkita n'uyu munsi rwose nicyo kintu kabisa nyumaha cyane umuryango utafite umwana buriya umunezero wawo abo bitarakunda bihangane kandi Imana izabikora ndabizi ariko umwana yongera umunezero mu muryango yongera urukundo mu muryango hari byinshi cyane umuryango wongera kugeraho bitewe n'umwana ikindi cya kabiri ikintu cyitwa divorce n'amakimbirane cyo ndakirwanye ndacyanga Imana irabizi n'abasinyisha ngira buri munsi icyo kintu mba numva nifuza ko kitaboneka ku mwana wanjye wari wese nshobora kugerageza kumugira inama nshobora kugerageza kumuhafa ariko nkabona Imana ko ari umurinzi mukuru ukomeye kintu mfashe kitazagera rero mu bana banjye ntabwo navuga nagize umugisha ntabwo nta bibazo byabayeho hari umwigizi kugira ko abaze ku gato kabaye gatariko ntabwo kari ikomeye byahise birangira rwose ariko baraguhamagaye akubwiye papa ntabwo wahamagaye bose ntabwo mbikunda cyane ko ngo babaze baduteranye tugire oya byari bikiri bishyashya cyane niyo ngati ndabona ibi bitagenda gutya mbigenze gute urebye ngo twaganiriye mbigenze gute ewana narumbwiye ko byagenda n'ukuri ejo ejo bundi rangati vraiment afere yaratunganye ewa n'uyu munsi amakuru ni meza mu bana banjye 13 shimira Imana cyane ingo zabo zimeze neza yes hanyuma wenda dusoza ikiganiro twari turi kugirana ndeka mvuge ngo ku bwawe hakabayeho groom shower aho basore abagabo nk'uko abadamu baza bagasanga umukobwa bakamuganiriza hakabayeho abasore abagabo baza bakaganiriza umusore ku giti cyanjye ngewe ngumushaho ndashyigikiye pe ndashyigikiye ko harya usanga twese ntabwo twakoze mu buryo bumwe hari umwana wakuze nyine yibera mu rugo hariya afite igice cy'ababyeyi ndanabishyigikira igitsure cy'ababyeyi ibyo kubagana no kujya mu makobwa cyane atabigira ndanabyubaha rwose uwo nguwo akeneye hari inama akeneye hari n'umuhungu wakuze mu kigare cy'ibigare bibi yagiye gusayisha mu bakobwa n'iki byose akandagara mbere ariko kugira umwanya wo kugira ngo aruko yagiye gushinga urugo ubona bakeneye inama ze byanga bikunda rero abantu bahuye mu biganiro twagirana nikeze ko umusore hari bagaje yagira wenda uyu munsi wenda habaho murete shawa nubwo ntazi ko zikorwa neza ni 100% ariko papasi yayo ni ukugira ngo umukobwa ategurwe neza kugira ngo abe umugore icyiciro arimo akive mu gihe mu kindi yiteguye neza afite bagaje ifatika n'abahungu rero ku giti cyanjye numva bakeneye byanga bikunda kuko ibyo aho umuntu ari kujya hari ibyo wibwira bishobora kuba bihabanye n'ukuri cyangwa se bishobora kuba birenze ku wenda byakabaye ukuri yewe ko niba hakwiye kubaho guideline undi mwanya wenda ntabwo ari uburyo kugira ngo wenda tubasapote bitaba amafaranga nabyo ni byiza birakenewe ariko buri wese yamuha amafaranga yanamufasha ariko ibitekerezo runaka byo kugira ngo bimwubake abe umugabo wuzuye muzima njye mbona bikenewe mbona bikwiriye kuba byabaho pe birakwiriye cyane ko habaho groom shower manere ku gitekerezo cy'imva byagira umumaro kugira ngo ingo ziri no gusenga kuri famiye za kino gihe agize Imana agahura n'abagabo beza afite ibitekerezo byiza rwose bagufasha wenda byaba umwe mu miti yatumye ingo zikomera ku buryo runaka